baramushingije bashashe imyambaro ngo Hoziyana hahirwa umwami Kristo bukeye barahinduka bati nabambwe urumva rero deja mama bitangaza nidukibana turi mu nkiko byamaze kujya mu nkiko birimo byagenze bite papa bitangaza rero kugira ngo tubwire duhere idoni dutubwire uti byagenze gutya kugeza ubwo numva ntagishoboye kwihangana ariko kugira nzapfa n'agahinda cyangwa mfane ko kwikorera umuntu ntabyaye cyangwa kuvuga ngo nzarya ibigori mbirira umuntu ntabyaye tubwire iki aho ntuye barahazi nasobanura hano we yibereye mu mazu ye araryoshye kurya isi ari kurya isi umuntu yishyura uri mu mitungo wishyuza hari umugabo ugenda butahari uburenganzira bwe none se papa bitangaza byagenze bite urumva niba ari mu rugo bivuga ngo niwe waruvuyemo nagiye nyine nahunze ibibazo wahisemo kubireka rero aho kugira nzafungwe ribira hanze kuko ratuye ntakodesha byaranze akaba divorce byabayeho ndababwira ndabaganiriza mbabuza nange byambayeho kuko tukuzi inshuro nyinshi ubirwana ubu n'ubuhanuzi busoyengeyeho bari barabiguhanuriye baguhanuriye ngo ikirere none se uri kuvuga uti singiye kuzazira umuntu singiye kuzicwa n'agahinda singiye kuzapfana agahinda gahari wapfana wabwira abantu muri ukavuga uti mama bitangaza byagenze bitya none ndabona ngiye kuzapfana agahinda aho gupfana agahinda ndabivuyemo Evode nzashaka uzashaka undi mugore ku mugaragaro mbivuze babyumva nzashaka icyambere nge ntinyagereza nabona bayinjyanamo no kuva kera urabizi Evode yego bwa korode nge ntinyagereza iyo umugore avuze rero ubwa mbere bize kuza mu rugo baranzamukana urumva abashinzwe umutekano nge ndidekaraye simfite umugore kandi urashaka undi nge sindaguma nge ngiri pasiteri nanjye mu busambanyi ngo turagura za makangu zikankoraho shwi Bitangaza ari umugore mwiza washima nta muntu nimero ashima ni izina ry'Imana nushaka umugore wawe nawe rwose ni umugore mwiza Bitangaza yashima nta cyubahiro nabonye mu rugo rwanjye sinzi igihe nzakibonera narahomahomye ndabembereza mami mbabarira harava ni mu gitanda kwa systeme kwaje heruva ngo mu gitanda ntago akazi muri kuba oya ngewe uzakora test azayiko test nimba zibaho atesting ari umushi sinjya gufungwa nta muntu nishe urumva umuntu uvuga ngo ribi nshake profete aho byageze ribi funge abagabo mwese mu byumve abagore bose mu byumve Yes, reka nanjye mbasuhuza mwese badukurikiye ni byagaciro bikomeye cyane kuba mugarutse kubana natwe umwanya nk'uyu nguyu ndabasuhuje kandi mbashimira kuba mwarahisemo iyi channel kuri kamera ndi kumwe na Apotre Papa Bitangaza. Yes ashimwe Nyuma y'igihe kinini cyane nanjye cyane uko mberutse hafi umwaka kurashize hashize Apotre umeze gute? Ndashima nameze neza ariko uri umuntu wa kera wowe za muri za 90 na kangahe 97 uvuga ubutumwa mu muhanda mfungura itorero ejo bundi habaye isangano abizi nawe hano hose na Gatolika yagezeho tushimira president na Gatolika yabigezeho bose barafungiwe ubu none yarobanuye ubundi bararobanuraga se hari igihe ubutaha bavuze ngo turafungira abakodesha batujije ibyangombwa bose utujuje ibyangombwa baramufungiye yego Papa Bitangaza rero umeze gute nyuma y'iyo myaka myinshi tutabona ndasenga nubaha Imana nca bugufi kandi nkomeje kubaha Imana nyuma mu myaka nka 40 umaze uvuga ubutumwa irenga 20 n'inga niki gishya wungutse niki wabonyemo muri uyu murimo nungutse kumenya kuko burya mu isi iwacu ni kimwe ikindi nunguka kuko intambara zose zigira iherezo kwafungiye ubutumwa bwiza
turabufungirwa. Intama zose zigira iherezo, ntashinda acika. burya se wigeze ufungirwa ubutumwa? Bafungiye nani Nyamagabe na hafi ngaha byagenze bite? Igikongoro nani ndimo mvuga mu nzira asanga umukomanda wa kera mfite nayinjira umwana, yego ntiyabyumva neza, afungira ubutumwa bwiza. Ariko nta bisi namazemo nk'itatu y'itanu ako narafunzwe. Iyo ntago ari myinshi. Oya irababaza. Oya nyine kubabaza ko birababaza. Ariko ntago ari myinshi. Ni myinshi. We ntago urafungwa, niyo mpamvu n'umunsi umwe muri gereza ni ikosa. Sawa. Yego. Papa Bitangaza rero banzu dushyira imbere y'Imana ubundi twinjiye mu kiganiro. Mana nziza, Mana yo kubara amahanga yose, ndagushimye kuri Imana yo kubahwa, uri Imana y'agaciro, uri Imana ifite ubushobozi. Waravuze ngo mbeho mbaho uhabwe icyubahiro Mana. Wumviye ikigwaniro ahari hose ahabwe umugisha, cyamucumuza cyamuhesha umugisha, uko cyakira ahabwe umugisha. Njyambaje mu izina rya Yesu Kristo, amen. Papa Bitangaza, isengesho ryawe naryo rero rirantunguye. Ngumva iki kiganiro ngo cyamucumuza ngo cyajya nose hari n'abari bucumire kubera ikiganiro. Nose kwese tuzemerwa. Baramushingije bashasha imyambaro ngo Hoziyana hahirwa umwami Kristo, bukeye barahinduka bati nabambwe. Urumva rero deja nimba bavuze ngo bavuze ibirego bya Yesu, baravuga ngo Yesu uri kumva yazuye abantu, Yesu akiza abantu, ariko Baraba yafasha kuri ku ngufu. Ari Baraba na Yesu murekure nde? Bavuze nde? Baraba. Sasa bati muturekure Baraba uriya mu mubanda. Bavuze ibyaha byabo imbere ya Pilato. Baravuga ati ngewe kwebwe kwasanze Baraba ari we mwiza, Yesu mubambe ariko Baraba murekure. So umuntu afite ko yumva ibintu. Ubwo bivuga ngo abatarabashije kwemera umwami nawe ntago bakwemera bose. Ese urumva umuntu abasuriye abantu akabagaburira azabaha n'ubugingo, naho nge mwe Nyaruhanga nde wanyemera? Ntawe. Ntiwananyemera nikabyumva. Ariko nta nyoni nta giti kitagwaho inyoni. Ngo nta giti kitagwaho inyoni. N'umurozi wese afite umukarabye. Nta murozi wabuze umukarabye. Se kuri guca imigani ikomeye. Bisobanura ngo nta muntu ubura umuntu we. Yego. Uko ameze kose waza uhengamye, waza umeze nka babandi bakora ibiganiro bameze ukuntu, buri wese afite umuntu we. Ngo nta rukweto rubura urwarwo. Koze vode. Yego Papa Bitangaza, uyu munsi ntago tugiye gukora ikiganiro navuga ngo kivuga ijambo ry'Imana cyangwa kivuge yobokamana. Wakire Bishop Apotre. Apotre. Nakwakire. Yego, ariko ngibyo ngiye kukubaza bisa nkaho bitandukanye gato n'umurimo w'Imana. Ntago bitandukana. Birajyanirana. Neza birahura. Yego Bishop, maze igihe cyangwa se maze iminsi hari amakuru ngo mu mutwi, nge niyo mpamvu nanaguhamagaye. Yego ndahari nanjye wese. Ngo mu matwe mbwira ko rwose ngo utakibana n'umugore. Bishop, ayo makuru ni ukuri bimeze bite? Ntabwo nakibana n'umugore na Yesu, umugore ntukibana we. Kubana na Yesu? Nge sinkibana n'umugore. Mama Bitangaza sinkibana we. Mama Bitangaza ntitukibana. Turi mu nkiko. Cyamaze kujya mu nkiko? Birimo. Byagenze bite Papa Bitangaza rero kugira ngo tubwire duhere idoni dutubwire uti byagenze gutya kugeza ubwo numva ntagishoboye kwihangana, cyangwa se watagishoboye kwihangana akagenda? Ndi wa mugabo wubatse amezi 2 cyangwa imyaka 5 ni 18 ubwo na 19 gutwita ni 19 mbana nawe Mama Bitangaza. Ariko kugira nzapfa n'agahinda cyangwa mfane ko kwikorera umuntu ntabyaye, cyangwa kuvuga ngo nzarya ibigori mbirira umuntu ntabyaye, nafashe umwanzuro ko kutabana ku mugaragaro yisimbana nawe. Ngaho kurya ibigori ngo by'umuntu mbirira umuntu imyaka 2 3 ingahe ibintu nk'ibyo. None se habaye iki cyari gutuma ntago ngiye tubana? None se tubwira iki? Aho ntuye barahazi, nasobanura hano. We yibereye mu mazu ye araryoshye kurya isi.
ari kurya isi ariko gisi se umuntu yishyura uri mu mitungo wishyuza hari umugabo ugenda butahari uburenganzira bwe. none se papa bitangaza byagenze bite urumva niba ari mu rugo bivuga ngo niwe waruvuyemo ngiye nyine nahunze ibibazo wahunze ibibazo uruvuga ngo nta muta zahabu ni ikintu gikomeye cyane ntiwagita isinki bana mabitangaza abanyarwanda bose abari hano mu gihugu simba ndawe muzagende mubaza aho ntuye kamabwe adresse nibabwire bimfashe adresse subwo ni ngombwa kuko ndubatse ngisindi mayibobo yasinkodesha inzu nziza cyane inzu nziza y'amakaro hasi no hejuru iyo ubamo ubu ngubu mbamo yangini yanjye umugore abamo umugore iyo ari kuryoherezamo kurgisi ko ariko tubwiye se kansubiremo nziza bose bagerayo bose barahaza nayivuyemo nkabungubu ngewe wanyita ikigoryi umwangazara bwawe kubera iki se bagomba kukwitaho hoya niko abantu bateye isi nisakaye nabo bazanyagirwa pastor afite ubwenge apotre nta bwenge afite ako nyende umuhanuzi uhanurira abantu paravuga ngo ibyaba byiza nuko nuvuga ngo kubaka ni byiza ikiza kirutaho uko wabireka wahisemo kubireka rero ko kugira nzafungwe ribira hanze ujya kurega umugore bakavuga ngo mwumvikane uri umugabo ujya kumurega bakavuga ngo mwumvikane we yakurega bagufunga sinzarira umuntu ibigori ntibibaho nose okay reka twinjire noneho rero papa bitangaza tukuzi uri umuntu uza kurwanya ikintu bita divorce na mama bitangaza uyu munsi birantunguye ndetse biranantangaje kumva ko papa bitangaza na mama bitangaza uyu munsi bashaka kuba bari muri divorce habaye iki gituma mufata uwo mwanzo cyangwa se ufata uwo mwanzo ngese ndi umukene mbivuze imbere y'abantu byumve hano ushaka kumenya iwanjye uramanuka ukagira bishenye urahaze vode wowe yego ndahaze ukazamuka bati kwa passage we nahagana igipangu cye ni iki uri kumva baza umudugudu kabaza hagari byose twiyemera nzamutse bishenye nzamutse kigese ndikubahita nuvuga ngo ndi mu bantu n'inkunga ku kagari ntanga n'umurenge siniyemeye yego ndi mu bantu Imana haye umugisha nibwo uyu munsi bandeba ushaka kumenya amakuru neza uzana musanga nawe uzamusanga kuko ratuye ntakodesha byaranze akaba divorce byabayeho ndababwira ndabaganiriza mbabuza nange byambayeho ndi kwibaza nk'umuntu warwanyaga divorce we habaye iki kitumye noneho nawe uyigeramo kuko tukuzi inshuro nyinshi ubirwana ubu n'ubuhanuzi busoyengeyeho bari barabiguhanuriye baguhanuriye ngo iki rero twagiye bizakomera ariko Imana izandinda mabitandi tubana mugende ndahabwiye singo by'ubukode singo byo guhahira abana no azabaha amakuru nawe uri umunyamakuru ivode iwanjye uzahajya urebe inzu mbamo ni mu bagabo bibatse muri iki gihugu bibatse ariko ugira ngo mfe nzize kambyite ko ndi umwabyaha niko zabivuga ni mubi umugabo mubi so nabivuyemo turi mu nkiko bitangaza ntibibabaje kubona abantu mu myaka 19 mumaze mushaka gukora divorce ngiye mfite dizine mfite 40 ngewe mfite 40 ndashimira Imana ko yangejejemo kandi nkafite abana simbakana kandi ngewe ni ibintu Imana yemeye divorce se mbo yemeye kuri ngewe kuko Imana yemera gaturika inzoga ADP ntinywe inzoga ikemera ko Islam igira abagore bane
nanjye yanyemereye ko divorce iba. Ubwo Imana yarabikwemereye cyangwa ni wowe? Ya ni Imana yabinyemereye ngewe nk'umuhanuzi, kuko kugira nzapfa n'agahinda n'umubabaro. Burya Imana uko uyifata we Evode siko abandi bayifata, kandi imbabazi z'Imana zihora iteka ryose. Bibiliya iravuga ngo abanshaka umwete bazambona. Yego. Si abanshakana abagore. Oya, ni umwete. Nagira ngo bazere Evode. Yego. Wemeye Gatolika ikorera Imana cyane, yabemereye inzoga ibabuza abagore. mu mahame yabo ntago ari amahame yo kuvanga Imana yabemereye. Kinywaje kumva ariko yabuze iki? Abagore. Imana yemereye Isiramu abagore 4 ibabuza inzoga. Yego. Nanjye yanyemereye ko mabitangaza ndashaka kumezanya ubuzima. Ntabwo tuzakomezanya ubuzima. Ya none se uri kuvuga uti singiye kuzazira umuntu, singiye kuzicwa n'agahinda, singiye kuzapfana agahinda gahari wapfana, wabwira abantu muri ukavuga uti mama bitangaza byagenze bitya, none ndabona ngiye kuzapfana agahinda aho gupfana agahinda ndabivuyemo. Nibi nakahe gahinda ubwo mabitangaza simuvuze nabi, n'umugore twabanye yankita mubi nta kibazo. Nabonye ko ntago ari urugendo rwanjye tugakomezanya. N'iyi saha najya mu rukundo nabigenza ute byose ntabwo nzigera mvuga ko yambereye ikibazo. Sinzi ntakikorera Evode. Mu myaka ingahe turaguraguza, turarwanya uri kubutaha imbabazi, noneho ubu ngubu rero biri mu nkiko. Biri mu nkiko, bifite preve, biri mu nkiko. Ariko papa bitangaza mu gihe mu myaka yashize, niba ntibeshyere mu myaka nk'ini ishize, wigeze kuzura tangaza uti oya nta nyuba akunda divorce ari hari. Ariko icyo gihe nabwo wari wavuze ko mutari kubana, tubaza mu nzu uti hari abandi bantu bamushutse. Ndanabyibuka uti hari abandi bantu bamushutse, none nanjye ntaga kinyitwaraho neza. N'uyu munsi rero ni divorce. Naho ngaho byatangiriye bita bikomeza birahangana ugasudira kuko umugabo wese yihanganye mugerageza. Ariko agiye ubona ejo hanjye hazaba habi kuko uyu munsi hameze. Afite abana bize amashuri meza, ndi imbere y'Imana. Hani uyu munsi barayiga ko ninjye ubishyurira. Gasanga bivuye kuri we bigeze ku bana. Aho umwana atawicyubahiro bitewe na nyina. So ntabasinzi, n'umusazi. Urumva kandi sinywa inzoga ngewe. Kuva navuka sindanywa inzoga. Nayinywe ndihana. Nge nanywe inzoga ndihana. Urabizi wowe. Ubu sinywa inzoga. Ubu ni gute pastor anywa inzoga? Hari kera turi mu bigurupe. Muri mu bigare? Mu bigare ya. Ariko ubu ntago nkibikora. No. Vino no mukobanya. Abashukwa nazo ntibagira ubwenge. Waje kwihana burundu Evode. None se bitangaza ko ntago wanze kutubwira nyine ikintu wapfuye n'umugore cyatumye ufata gahunda. Nge simbana nawe Evode bitangaje. Urambaza ngo si utwika. Hoya sengera abantu mbana nabo ku miso itandukanye. Nge simbana n'amabitangaza biri mu nkiko, kandi sintegeze kongera kuvusubira muri kambyite kambivuge mu magambo ikinyabupfura. Sinakongera kujya kubana amabitangaza mu nzu. No. Ntibishoboka. No ubanga muri mu nzu ngisimbana nawe. Ese mwe mufitanye abana bangahe papa bitanga? Ni 4. Abana 4. Urumva abana 4 uzakomeza kubitaho utabana nabo? Ngewe oya. Nanjye ndi umuntu. Ntekereza ubyaro rwanyu nakajya mu isaha umuhungu wange yiga, urabizi wowe yiga i Masaka. Aha urabizi i Masaka wowe. Namuha amafaranga ajya kuri Abirete. Ishuri rihenze.
wa kabiri rihenze cyane ariko nihari ya nama amafaranga Hemeruka twigeze gukubitana n'umwe uti dore bunaje kumuhahira uriya mwana wanjye ko ngiye ntuye Kigese ya yego aha nturetse papa bitangaza nk'umuntu utaremeraga divorce uyu munsi utandukanye n'umugore ariko uracyari muto uko biri kose ntago urageza aho ugenza akabando urumva ibintu byo kwiraza uzabivamo cyangwa uravuga uti uri murambaza ibintu nange nakubwira Evode nzashaka uzashaka undi mugore ku mugaragaro mbivuze babyumva nzashaka icyambere atambwira ivanga mutungo aho hantu hoya hoya uzashaka uwo mutari buvanga umutungo hoya kubera iki kuko urabona harimo kubera iki nyine mutavanga umutungo kuko tuzavanga iby'Imana yavuze urukundo kunyubaha ariko imitungo hoya byose impari nasugoza mufite icyizere kandi ngi bimwibwirira kimufitiye bukire bwiwe ubwanjye hoya tuzavanga muhahano tuzahiga kuko abandi bahiga cyo ni cyambere ikindi ntabwo nzigera tuvuge ko mfite ibyaha mabitangaza yanyangiye sibese nzabyirinda noneho rero bivuga ko ari wowe wananiye mama bitangaza ningira munani ko yavuze niko azayikubwira ko ngiye kubuni nzabyihana ubu namenye isomo ibyo anshinja ya icya gatatu agomba kuba ari umuntu byibuze ashobora kuba simvuze amafaranga ye oya amafaranga ye ni mu mutwe ngende umushirega ndomwa cyangwa igihumbi kibyara miliyoni byara 10 ziba ubusa nta mutwe ufite uranyumva neza Evode yego ntaga amafaranga afatika na banki yaguha uyu munsi byose nifite inzu yanjye ya miliyoni 10 ndashaka 50 banki yaguha iki 50 Evode yaziguha use amafaranga abara yawe hoye ntaga abara yawe mu mutwe niho afite ubwenge kurusha ibintu byose Evode rero agomba kuba afite byibuze basi kamyite ngo n'ubumenyi bw'isi cyangwa afite ko ngewe na diplome oya diplome nyivuyeho oya nyihorera afite byibuze na permis ku buryo nampagaze Kimironko akaza kuncyura ndashaje 40 permis nibe Kimironko nicariyeyo ngati mugabo mwiza uri hehe akaza kuncyura pana wawe nawe bibazo mparitse Kimironko cyuriye imodoka z'intwara mu buryo buhiya gucyura nicyo nangiye kukubaza byagenze bite ku buryo aza kugucyura oya mu rukundo yisingenda n'amaguru ngewe yisingenda n'amaguru oya mubaza ahantu ntuye mugine mubaze yisingenda n'amaguru rika Prophet urazamuka Ikigese aho bitagira impuhwe ukabaza ngo Prophet atuye hano umuhanuzi nyiri ku rupangu rwiwe urumva barukwereka ko umuhanuzi singenda n'amaguru no naho ndi uyu munsi singenda nayo rika kasubiremo ugira bishenye ukabaza motari bose nawe bwa Evode urabizi wowe yego ni munyereke kwa Pastor Joel Prophet Joel barakweka igipangu urinjira imodoka singenda n'amaguru ngewe no arese abantu batangira batange kandidatire cyangwa ntago igihe cyo kuzitanga kiragera
ngewe wanyemerera Eh. uri kumva kwajya mu rukundo wabyumvishije principe bazumvishije cyambere kindi adafite icyizere uri kumva kwikundeba nk'umuntu wagira ngo nawe uri kumva mbongeyeho umuntu anyemereye kujya mu rukundo icyambere kunyubaha icya kabiri nanjye nkamwubaha no kubaha amavuta yanjye ya ntabwo ari amagambo ntabwo ari iki njye ndidekaraye simfite umugore kandi urashaka undi kandi urashaka undi njye sindaguma njye nyine ngiri pasiteri nanjye mu busambanyi ngo turagura za makangu zikankoraho urumva makangu udusazi twose imibu ntaragira mu rwego numva abagore ko ari babi abagore ko ari babi cyane oya ntabona kwa makangu mu muhanda utubu ngatoragura bikamva n'amavuta evode ngize umugore muzima bambaza ngo ese agiye mu rukundo agasanga ukimura bitangaza no kwa hoteli kwajyayo kwa noteri ariko ntavanga mutungo principe ntavanga mutungo sawa ariko menya ufite imitungo myinshi udashaka ko uzavanga nge simvuze nka mutabazi ngo mfite permis n'iki ngo nimba ari na passport ngo nge huko nge ntavanga mutungo icyo agasura inyaho ya ese papa Bitanga ubundi habaye iki gisigaye gituma abagabo ari bo basigaye basohoka mu ngo bakagenda ubundi imbere twatuzi ko abagore ari bo bahukana none abagabo ku cyarimwe musigaye mwahukana so urabona so kwahukana abo twigendera urabona no kuvuga ngo mu Rwanda hano habanza umugore hakurikiraho abana hakurikiraho umugabo rero muri Amerika habanza umugore hakurikiraho umwana hakurikiraho imbwa umugabo akaza ku mwanya wa gatatu rero hano umutaramenya ukuntu ugeze muri ribu umugore ari kurira umugore ari kurira arabatindiye kushira mu mpanga n'umugore muri ribu nta mugabo ugira ijambo nge mbivuza ha aragira bati ngiye mfite ibimenyetso kandi birumvikana nge ntinya gereza nabona bayinjyanamo no kuva kera bizi vode yego bwa korode nge ntinya gereza iyo umugore avuze ati rero ubwa mbere bize kuza mu rugo baranzamukana urumva abashinzwe umutekano ndagati inzira si myeru aho ntuye nibaza icyubahiro cyanjye nibaza hiti yanjye kubona umunyironi wahaza itabi azamukana profete shwi mataza n'umugore mwiza washima nta muhana nimirashima ni izina ry'Imana nushaka umugore wawe nawe rwose ya no umugore mwiza bitangaza yashima ya nta muhana ndi imbere y'Imana akose abantu baraza kwibaza uracyashimagiza umugore wawe ariko urashaka kumutanga oya nta kibazo gihari nge simpari wumva ko nawe ngiye kumukunda ngiye kumubeshya twagiye imbere noteri hambwa ati ngiye gufata umwanya wanjye wo gutaho wari uwo mugore twandikiye imbere noteri urankunda ukunda nayibanza yo ngayo hazakurikira handi y'iki y'urukiko biremewe mu mategeko biremewe so wajya gusinyana n'umuntu kwa noteri ngo mubwirane ko mukundana hoya ari gihe umuntu mbere yuko abaho urukiko mbega no kugira ngo agire icyizere ko n'ibindi uzaza kuko ntari bayibobo nawe atariyo ko nge uwantesha umwanya wo gusa yambangamiye ya rero abadivorce bose bambabarira ubasabye imbabazi bose kubera iki kubera iki basabye imbabazi nuko ntabwo Imana yigeze ivuga kuko
biravanga umugore mubi ameze nk'umutego utega inkwara uzagira imbana zamucika kandi biragoye ako kantu gasubiremo umugore mubi ameze nk'umutego utega inkwara uzagira imbana yute azamucika ni Bibiliya bivuga ntago ari ngewe bisobanura ngo kumucika bimwe inzira nyinshi kugira ubone byibuze ufite aho uryama muri iki gihugu birasabye intangiriro za matera amateleviziyo amaradiyo birasa amafaranga menshi so rero nagize Imana ndamucika yize Imana ucika uwo mutego ya ina ucise ngewe oya uzisinya ati prophet ndawukunda ndamuha ibintu 3 nabikubwiye nazambwira ngo urabona ngo tuzavanga yakishe ntabyo kuvanga byari oya ikindi tuzavanga urukundo de agomba kunkunda nanjye nkamukunda ya okay Papa Bitangaza urumva witeguye kuzakomeza gukora umurimo w'Imana kandi uri umudivorce mperutse Uganda nakirwa n'umupasiteri ukomeye cyane Uganda bita Bugingo baretse kumurasa ngira ngo urabizi yego bica umurinzi we urumva Bugingo ni umudivorce Yesu we ntigeze narongora we ntago yabikunze ya Yesu yarabyanze uko abona ko hari ibibazo Yesu yabonye hari ibibazo ngiye nemeye ko ngiye nzashyingirwa tena uzashyingirwa mariage no mu rukiko kandi ukomeze gukora umurimo w'Imana bien ntabwo uzabugiye inyuma ya hoya ngiye nzashyingirwa ku mugaragaro nyine ndi kubaza gukomeza gukora umurimo w'Imana ntabwo uzabugiye bien prophète nabi mukuru Bitangaza ko numva uzabugiye inyuma ya Bibiliya bitarenze uyu mwaka 2025 uzafite umugore yes ni izina ry'Imana ni izina ry'Imana do Siko bintu biri seriye ngiye biri seriye 2025 yose kwitangira zafite umugore nubaka ibintu binini kandi bifitiye akamaro byubaka n'umuryango nta mugore mfite none se uri umuhanuzi uri umukozi w'Imana uti nzakomeza gukora n'ubundi umurimo w'Imana kwa kenshi mu kazi cyangwa se mu nshingano abakozi b'Imana baba bafite harimo ibintu byo gusigasira umuryango umuntu aje kukugisha inama nzawusigasira nzamufite nicyo ngiye kukubaza umuntu aje kukugisha inama ukuntu urugo rurimo rumunanira aho kumubwira kwihangana ntuzamubwira ngo na divorce oya nisa nabwi ngo atihangane komeza kandi biba byarakunaniye ntabwo ntibyananiye ngewe ahubwo narananijwe niyo mpamvu na perezida bafite za ministeri zidafite imbaraga bazihindura bitabananiza niyo mpamvu ministeri abaperezida yafite minisitiri ukora nabi nk'uweje ubundi cyago yamukuyeho ko umuceri wagize ute wagize umuceri waboreye mu madepo abuza abaguzi sasa nuvuga ngo nanjye rero kugira ngo nsoze inshingano z'Imana ngomba kuba mfite umugore ubimfashamo nabange n'uriya mudamu ari umwana uriya ndihangana hatagiza ndihangana 19 ngiye mvuyemo 19 ndigendeye ku mugaragaro bose babireba ndigendeye abashaka kuvuga ngo ngende igicucu bazabe nkanjye azamushyire mu modokari amushyire mu nzu y'amakaro namushyire mu mazu akodesha akodeshwa abo nzabemera iwanjye nuvuga ngo amasambu yanjye bivuze hano nuvuga ngo ni amahika noneho uzabikora ibyo azavuga ati nyari imbwa nari iki wari imbwa nuvuga ngo we uzakora ibyo
tuvuge ko ndi gicucu ndi umugabo wasaze sibyo wazabona umuzima amukorera ibyo ngenzemera amushyire mu ivatiri nziza muvigirize amukorera ubukwe amushyire mu nzu nziza nzimira ko ngo ari umugazaniriza urwego naho ngewe ndirukansa baravuga kwaratewe misi y'imperuka abapasiteri b'abandi ibisazi 19 we nuyimara nzajya ngo Sariyoti ntari mfite ntari ntunze ahantu umwana wanjye Evode yigura hasi banga hafi babiri abazi Rezinyore Bishenyi Rezinyore bishyura 210 n'abana babiri bahaba ku gihembwe bazati umwana pasiteri n'ubuhe umwe ni 115 undi nuko bimeze Rezinyore Bishenyi babaze umwana wanjye ugarambura buriga Masaka yabaje kwiga Masaka hariya kiriya kigo cy'Imasaka kwa padiri kwa masera nta mamiliyoni nta mafaranga afatika ariko ntabwo nabonye icyo kuri nyina ntiyampindura ubusa nyina handeshe agaciro handegarada ampindura ubusa 17 nta cyubahiro nabonye mu rugo rwanjye sinzi igihe nzakibonera narahomahomye ndabembereza mami mbabarira nimba byashinja ubwo nzabikosera ku mugore wa kabiri nzabyemera mumbabarire mbikosore ariko njye sindi kumwe nawe urugendo rwarahagaze reka rwarahagaze nabyumva rwarahagaze kandi ikindi ntago yaba ari guhomba kubera iki wose wahomba imbwa ariko menya yarakwitagayo ngiye nabwiye umugore ati ngiye haravaho ni mu gitanda kwa systeme kwaje urumva ngo mu gitanda ntago akazima muri kuba oya ngewe uzakora test azayiko test nimba zibaho atesting ari umushi mu gitanda byananiye ngaho da nta mushi munanirwa mu gitanda reka batwita abahehese none wowe wakwishyura umuntu indaya nta kintu uri bukore ujye yishyura se ndi kuvuga nyine ko batwita abashe n'abahehese sibyo se wowe wakwishyura indaya nta kintu uri bukore wowe nyine nsubiza wowe ufashe rogi ari yamanyama nta kintu uri bukore wowe kwikemurira akabazo gusa hoya nose ubwo wakumva ikiyo mu buryo mu buza bwawe akabazo no mu nzu agakemura ariko ngomba kumva uwo muntu muri kumwe ukora naragenze ndabona banyanga umuseke uwo niwe Joel Prophet Nabi Muku umuhanuzi mukuru Prophet mpuzamahanga pari byari mu Rwanda hano mbega mu gitanda ntazakubeshyere hoya wazabibwira azahamagaye mu kuri test ni ubukwe tuzakora ubukwe mu kuri test ubundi yirebera kasubiremo yava undi ikigware aho hantu sibyo nuvuga ngo uzumva ko yabyemeye uri kumva yego akabyemera azisiti ngenge kwisinya tugiye mu murenge tugiye mu bire y'Imana ngiye kureba iki kigware azabihamye hano gusa ndaba ndi umugabo Evode ubwoze narakwiyica aho hantu hananiyeho nawe ndi imbwebwe aho niho nanjye numva ko ni icyubahiro nanjye ubu narakibuza aho ngaho n'ahandi hose narakibuza naho warakibuza Evode byihorera nshuti yanjye bakurazaga inyuma y'urugi Evode urabona urubatse kandi biguhire madama kubahe kandi mukomeze mutere imbere twebwe rero twabuze ibintu byinshi niyo hantu ntangarije amakuru kwisezerano
njye singira byinshi ama YouTube narayamenye mbabwiye kuko ngewe sinkibana na mama Bitangaza yego kandi sinteze gukomezanya urugendo nawe imyaka 40 narangira nabi angeje mu 30 abana barakuze naramfukamira abana kasi nzapfukamira abana ngewe oya nge nzapfukamira Imana mfukamire icyo ntunze kimpa agaciro ntago nzasaba imbabazi ribi impamagaje n'urugero polisi mu muhanda hari imodokari urumva evode yego ntago nzasaba imbabazi mama wanjye namubabaje imbabazi ndi kubaka inzu ngo nayibase ngo utembewe nyine cyangwa ibintu nk'ibyo n'umugore ashatse buri munsi imbabazi ko atashira imugoroba nijoro ntabyemera ko nanjye nataha nijoro nabyemera kandi buryo umugabo utese umugore azarimbuka n'umugabo w'ikigwari w'inganzwa no azarimbuka umugabo utese umugore azarimbuka n'umugabo w'inganzwa no azarimbuka azarimbuka kubera icyo azarimbuka kuko ntago Imana yavuze ko ntago umugore aremwe none se ubaye inganzwa ntabwo Imana igeze babagura ubaye inganzwa inde ubaye inganzwa rega nyine wowe ushobora wowe kubona ushobora kubona uriyo nibyananiye ngewe ushobora kubikora kugira ngo narimbuka hoye ngewe sinzatesa umugore ni pasteur sinzateza famille n'umukozi w'Imana n'umugabo wese uteza ibibazo mu rugo asara umuyaga nge nkunda kubaha urugo kandi sinigeze mvuga amabiteza nabi namuvuze nabi se oya ntibinateze ariko ntago ngewe dukomezanye urugendo mu myaka 40 ntago turukomezanyije sinjya gufungwa nta muntu nishe urumva umuntu uvuga ngo ribi nshake Prophet naho byageze ribi ifunge nafungwa n'umwana wanjye nibyariye nafungwa ariko umugore nakunze narigendeye simpari abagabo mwese mu byumve abagore bose mu byumve uzakunda mama Bitangaza ruwa yake nta rubanza hoya yamupostinga n'uburenganzira bwe ntawe nzashinja ngo mama Bitangaza yakunzwe igikomeye nukumenyera inzu zanjye kumenyera imitungo yanjye aho ngaho ni y'abana banjye babyumva ibyo yego papa Bitangaza turimo dusoza tanga inama ku bandi bantu bafite ingo zitarimo amahoro n'umunezero bakundane bubahane basenge bace bugufi imbere y'Imana ngewe nyine nuko byagenze ngewe Imana ibarinde musenge muce bugufi mwirinde gucana inyuma mwirinde kujya kubeshyana mwirinde ihohotera mwirinde kubangamirana musenge Imana mu by'ukuri kandi muciye bugufi yego ngewe rero sinkomanyije urugendo rwanjye ntabwo na Bitangaza rukomeje kwarahagaze papa Bitangaza ku muntu wifuza rwose gutanga kandidatire muha nimero ubundi dusoreze ikiganiro akayatire agomba kuba atajya kumwe ngo mubyaza abana benshi nibagiye aho ngaho ni condition oya no umwe ni babiri oya umwe no umwe gusa cyo ni icyambere ikindi atari muto afite 40 akabana no umugisha rero oya ngeze umugisha n'imvune yabyo cyese ku kigabo cy'igicucu cy'isazi kizera mu muhara cy'ikiyemezi ariko abantu baravuna baravuna ureye mu telefone yanjye hano ubungubu huzuyemo ngo zarambura zareze nyore hose n'amafaranga menshi no guheba yego no gupfa mpagaze ikindi akafite basi niyo peremi
kugira abe yagute yashobora gutwara. N'ikindi kandi akaba afite umuco yararezwe. Azi ko umugabo ikosa yakoze ntabwo umudugudu ari warikemura, barikemura bombi. Ikosa yakoze niri gusubiramo hano, nanjye urambaza ngo iki wazangumba, ni ukumukunda no kumukundagaza. Yakifuza hoteli tukajyana aho gafite ugasangira, cyangwa ambwiye ati taha burije ngataha. Kubaho umubyeyi ni ikintu cyiza, muvanamo umwana umwe. Apana nabona nta mwana muvanamo, nabambiye. Use wiboneye nk'umuntu hakurya y'amazi akavuga ati tugende, watabana wasiba. Abana bariho neza, nzabatahe bari mu iwabo ku butaka. None ikimenyetso ko bafite n'umugisha, n'amazu ya mama bayabamo. Mama arisaze ninge chef. Nuvuga ngo n'amazu ya mama nabo bayabamo. Ninge chef uzagendera bene wacu. Kiri kimwe bingahe mvuze. Nuvuga ngo tuvuge ko ntaho mfite ngewe, unyine afite ngewe natuye. Mubaze kigiye seti pastor Joel muramuzi, agenda n'amaguru. Mubaze bose ndi umuhinzi mworozi. Urukumva umuhinzi mworozi, ariko ngo usingi bikora mama bitangaza ni chef. Ni boss. Ubaze Ezekiel ngo nje kumena ibanga. Ezekiel nani kiranuka. Mati pastor Joel afite imitungo wabaramuguriyeho nawe. We ranguriye ibibanza. Ezekiel n'umukire. Menye ibanga. Ezekiel n'umukire wakiranuka. Afite amafaranga uramwana. Umubwiye muze. Habagiye mugurishaho ku mitungo yanjye. Bizwi. Ajuva ngo abona ngo waje kwikina profete. Oya, Ezekiel kiranuka. Ku mitungo wanjye namuhayeho. No muhamya. Namuhayeho. No wabeho. Argisi. N'umugore baryohe benjoyinge. So rero ntago ngewe nifuza umugore uzanteza ibibazo. Nifuza umugore uzati uzaza ati Ezekiel imitungo ashobora muguriye mbari ibanza, nimba ari isina, nimba ari intoki. Wamuguriye he? Mitima kwereka tidirenga. Ndetse nshaka nk'umunyarwanda wavuye kure imfura. Nge ndi imfura. Ukumva? Isi nkigeragezo cy'abantu. Sinshaka uzanteza ibibazo. Nta kibazo na kimwe nshaka kwiteza. Ndashaka kwirirwa neza. Ukumva ukomeza. Nimba yisinye nyine wavuze yisinye kuba hakurya y'amazi wajyayo. Nibyo nakubazaga. Nge najyayo. Wajyayo? Nose ubuni mabitangaza kwabanye kangahe? Tubana. Kwabanye abaga nibere za Uganda, za Kenya, Tanzania, South Africa. Kwabanye gake. Nta niyo mpamvu nkabyavutse ibibazo. Ubutumwa buravuna. South Africa, Kenya, Tanzania kuri nto unabona kwabana ubuzira herezo. Kandi nanye yamutegeka nanye ugiye mpa telefone ya. Oya. Ugweza umuntu uburenganzira kugeza mu rwego murekurira public. Simbyemera. Yego. Papa bitangaza urakoze cyane, reka ubwo duhe nimero ubundi dusoza ikiganiro cyacu. 088 39 30 82. Yego. 0788 39 30 82. Twakomeza urugendo. Mutesa mbabarire n'uwa mbere, Mashaye nambabarire wa kabiri nabagihozo na Pastor Claude. Koje yashase no Imana ifite pièce no tinshuti muri misi. Turahubanye. Turahubanye turi kirishushu. Nawe urago yambara kuko yashatse nifuza ko ashaka. Uri gafata yankoni nkubita. Yego. Yavuyemo yashakawe. Nanjye ubwiranye Imana ngire neza intabare, nanjye mbona umukunzi. Na Prophete Bosco yarashatse.
Bosco za nkoni zabagezeho nanjye Imana imbare mbona umukunzi atari kigusha yego sa murakoze mwabitangaza bane murinde abana be ahatuye nahabageresheje nimba ari umugabo wamukunda n'uburenganzira bwiwe ntacyo gihari nayo umujinya mfite ntashari sawa sawa yego dushimira abadukurikiye ibiganiro byacu byana kagaruka shalom shalom nakoze